social law, but it was a community. I was able to say, when the shock was the most company, Ariko, Yamakus, Raneza, Yego, you saw Neneza or Abjumba, Arikita, we saw Neneza, and only Kundu Handra. And Yokus on Raneza, we saw Kuba Mara, Joshua Wanganichi. Rejection. Ni kintu gisanzwe ni kintu kino normal muri gukora business ariko itakura abantu na rejection zabo uburyo zize iyo zije ikintu usabwa gukomera no gushikama kubera yuko mu minsi iri imbere abantu nibo bantu bashobora kuba bakujoininga kandi bakabakora ikintu kiza kuziya nyinge a rejection yambe nabwiye abanyamuryango wawe abanyamuryango muri family ngari abo kwa papa abo kwa mama abavandimwe be aba cousin boss abo ngabo babarizwa muri family famiye yitwa aba relative hanyuma famiye iri primary cyangwa se famiye yo mu byeyi n'abana ababyeyi n'abana iyo yitwa primary family iyo primary family nayo ikaba rejection zayo nazo zishobora kuba zavamo discouragement hanyuma bakurikira n'abaturanyi abakurikira n'inshuti abakurikira n'abo muri relation imwe cyangwa se abantu muri relationship cyangwa se mu buri mukundana cyangwa se abantu kurundi ruhande mwiganye cyangwa se kurundi ruhande abantu mukorana aba bose iyo guhe rejection ziza ziri strong rejections zabo ziza ziri strong kuko n'abantu udafite aho wabahungira n'abantu situation yawe yose bari bayizi n'abantu nubwo ngo n'abantu mubana mu buryo bwa buri munsi impamvu rero rejection yabikomera nuko icyambere nuko kukumva birabagora attention yabo kuyibona biragora nuko ngo kuba bashishikarira ibyo urimo uravuga biragora kubera yuko basanzwe bakubona ntabwo ari umuntu umushya kandi bavuga ngo muhanuzi iwawe kubera ko iyo urimo urabwira abantu b'iwanyu cyangwa se abantu muziranye ukababwira ikintu biseriye sometimes biragora bisaba gusubiramo inshuro nyinshi kuri seriye kugira ngo wawe wakumva yuko biseriye hanyuma icyo ni kimwe cya kabiri nanone nuko ariyo abantu wifuriza neza kurenza abandi iyo abantu wifuriza neza kurenza abandi nayo bantu bahindukira bakaba bagira gute barejeta cyangwa se batakumva ibyirimbwa babwiye kubera ko ari abantu bufurize neza kurenza abandi ari nk'umuvandimwe inshuti se umbwira ati reka dukore bino mfasha dukore bino tube twazamukana mu buzima akaba atabyumva kubera yuko wenda nta makuru afite cyangwa se wenda umutima warananjiye cyangwa se wenda uwo urimo urabivuga ntabwo urimo urabisobanura ku rwego rw'uko yabyumva hanyuma rero dukomeje ahangaha iri rejection ikintu zivamo zitangira iyo zibaye gutya nyuma mubwira ngo uhagarare ushikame rejection z'abantu ntabwo zoroha ushobora kuvamo ikintu cyitwa doubt and fear cyangwa se ubwoba no kuba wakekakeka no kuba utabashidikanya ku byo urimo ushobora gutinya ibyo utazi kuba wenda ubwonko bwatangira kuvuga ati soon biragenda bitya soon uzahomba amafaranga yawe soon last question ngo bizafunga ibintu nk'ibyo bitandukanye kandi mu by'ukuri igihe cyose babarije cyangwa se bakikiye ko alansibushu mbobo izafunga ntabwo ijya ifunga alansibushu mbobo ikomeza ifungwe yemwe no mu bihe bya lockdown alansibushu mbobo yarakoraga hanyuma rero ukaba wagira ikibazo cy'uko abantu bagukritika cyangwa se bakuvuga bicara bakuvuga bakwita amazina ushobora kuba wagira ikibazo cy'uko wagira ubwoba kuko ushobora kuba wahomba hanyuma rero ibi byose ndagira ngo konkurudinge n'ijambo rimwe rya Tony Robbins ugategerageza kontorore ibyishimo byawe n'akabaro kawe ibi byose birababaza ariko ntuzagire ku kabaro kuko wavuga ngo alliance motion global irananiye nanone ku rundi ruhande ntuzishime nanone mu gihe byajya out of control cyangwa se wishima kwawe ibyishimo byawe byakuzanira ibibazo gerageza uyimite ibyishimo n'akababaro icyo gihe uzabafite ijambo ku buzima bwawe hanyuma nanone ntabwo utegereje ntuzategereze kuba waba umuntu munini kugira ngo utangire business alliance motion global nawe uzategereza kuba waba ufite ibintu byinshi waba warize waraminuje muri aransikushono wo kugira ngo utangire kuyikora along the way mu gihe urimo urayikora hari n'amasomo uboneramo ibyo ugomba kumenya yuko iminsi ya mbere itangira cyangwa se itangira ikomeye hanyuma rero nagira ngo nkwereke uburyo umuntu ahandaringa rejection uzayitaho umwanya wawe mu gihe urimo urayihabwa hari ihame rirahangara rivuga ngo bamwe mu bantu ubwira bazakumva banakwizere abandi ntibazigera babyumva ntibazigera banakwizera mu gihe bigenze bityo uzakora iki ugomba kujya ku wundi muntu cyangwa se ugomba kuvugisha undi muntu urugero niba ubwiye ngewe nkaba ntarimo ndabyumva neza cyangwa se nkaba bitarimo birangiramo nkaba ntabishaka nshobora kuba ndimo ndakoresha kuko nabishaka cyangwa se kubera ko turimo urabisobanura neza cyangwa se kubera yuko nanjye mfite amakuru makeya cyangwa se mfite ibibazo by'imyizerere
hari ibibazo by'imyizere umuntu afite kora ko runaka yamemukiye ahantu runaka bakabemukira ahantu runaka bakamemukira nta muntu ushobora kongera kwizera ngo akaba ari ikibazo cy'uko kwizera kwanjye kuri hasi ibyo byose rero nuhura n'umuntu ufite imwe muri izi mpamvu ukaba wamuhaye umwanya wawe umva yuko amugeneye ku munsi ntabyumve icyo ugomba gukora ugomba kujya kundi ukurikira gira attitude imeze nk'iy'abantu urabona abantu bantu bameze bacuruza aboneka mu magaraji atandukanye mu Rwanda bajyaga baboneka mu minsi yashize nuko leta bashyiriyeho umurongo wo kuba bacuruza ahantu mu masoko ariko nanone uzabona nanone ku rundi ruhande hano mu mujyi uzabona abacuruzi dufuka mu ntwagira gute iyo utaguze ntago azica ngo akurebe nabi ngo umwanzi ngo mutwani kugera kutaguze ahubwo akomeza umwanya ntago yagutaho ntago yagutaho umwanya wo kujya kuvanga runaka ntiyanguriye ahubwo akomeza undi muntu akeka ko yamubera umukiri nuko nguko rero business ikora umuntu utaguze wijya kumutaho umwanya ahubwo umuntu urimo urakubwira ati zana tugure uyu nguyu cyangwa se utegereje hariya ngo akugurire uyu nguyu niwe ukwiye kwitaho same no ku muntu ucuruza amagi umuntu ucuruza amagi nawe abakeneye umuntu ugira gute umuntu ugura ntagakeneye umuntu utagura nuvuga ngo umuntu ugura niwe bashobora kuba bamarana igihe nuko rero umuntu abyuka mu gitondo ashobora kuba afite business yo gupresenta ku bantu akaba bwakwira nimugoroba afite nk'abantu ya presence wo business ye kandi bakaba bamwumvishije instead yo kuba yakwicara ku muntu umwe amwigisha umunsi wose ko warangira akaba yamutayikije ngomba kumenya deepest why impamvu kuri Alliance Motion Global ushobora kuba yagena uburyo ukora Alliance Motion Global n'imbaraga ubishyiramo niba ukora Alliance Motion Global kwawe kugufasha kuba wabona itike urugero itike gusa akaba icyo kintu wita kuri Alliance Motion Global cyangwa se akaba icyo kintu kuri Alliance Motion Global ibyo bizagena ko gukora Alliance Motion Global ushobora kuba wayikora rimwe mu mwaka nko hari ukuntu ushobora gukora Alliance Motion Global wabona nka sign up cyangwa se umuntu yakora sign up afite imigabane irindwi ukaba wabona mu itike y'umwaka wose niba uri umuntu utega yutongo cyangwa se utega hariya muri gare ukaba wabona mu itike y'umwaka wose ibyo birahagije kuri wowe ariko birahagije no ku wundi muntu kuba yabona mu Alliance Motion Global igisubizo cy'inzozi ze zose yaragiraga cyangwa se yari yateye icyizere akaba yakora Alliance Motion Global ikaba yaba mu buryo bwa buri munsi kandi mu buryo bwo guhozaho kugira ngo abe yagira urukwavu iyo ruri muri rukanka ntabwo rwirukanka gake cyangwa se kubera ko ari ikintu urimo urarwanaho ari ikintu kiboneka rimwe mu buzima aricyo cyitwa ubuzima nuvuga ngo iyo urimo urarwana ku buzima bwawe rwirukanka kugeza ubwo rwirukanka rukoresheje imbaraga zarwo zose rufite kugira ngo rube rwa surviving noneho rero iyo imbwebwe inaniwe cyangwa se iyo umuhari unaniwe kuba yafata urukwavu igisubizo kiri iby'ingibi kuba wananirwa nuko uri muri rukanka ku bintu ushobora kuba wabona n'ahandi uyu muhari uri muri rukanka ku bintu ushobora kubona n'ahandi biba ngo umuhari uri muri rukanka ku biryo anytime ushobora no kubona n'urundi anytime ushobora no kurya n'ikindi kintu kitari urukwavu ariko urukwavu ntabwo ushobora kubona andi mahirwe yo kuba rwabaho biba ngo rero mera nk'uru rukwavu rwirukanke amahirwe cyangwa se uyakoreshe nk'aho ari amahirwe amwe yonyine ufite mu buzima nukoresha Alliance Motion Global nk'amahirwe yonyine amwe yonyine ufite mu buzima uzaba uzakora Alliance Motion Global nk'uko bikwiye kuba wayikora cyangwa se nk'uko ukwiye kuba wakorana nayo nibyo ushakamo uzabibona kubera yuko ubakoze muri ubwo buryo hanyuma rero bishobora kuba byagufasha gukorana na Alliance Motion Global concept ya business ya Alliance Motion Global ubu yo business ya Alliance Motion Global iteye nakubwira mu magambo nuko Alliance Motion Global izaguha ubwigenge ku gihe cyawe niba ngo uzakoresha igihe cyawe uko ubishaka washaka watangiye gukora Alliance Motion Global ukayikora ijoro washaka watangiye gukora Alliance Motion Global ukayikora amanywa ukorana nabo muri Alliance Motion Global ni timu yawe ni wowe ugenga ibyo ukorana nabo cyangwa se ibyo ushobora kuba byaburira ko wakorana ni gukorana na Alliance Motion Global biza gufasha ko wakorana n'abantu benshi nk'uko nayo mbivuze concept ya business ya Alliance Motion Global biza gufasha ko wagira waba muri position cyangwa se wagara muri position yo kuba wafasha uzajya ubyumva aho uca hose cyangwa se amwe mu bantu uziranye nabo cyangwa se amwe mu bantu b'inshuti zawe bakubwira ati ko tubona umeze neza wadushakiye akazi ko tubona umeze neza waturangiye ko tubona umeze neza nta bantu muziranye bafite company cyangwa se bafite ahantu ko dushaka akazi ibi ngibi rero bishobora kuba byatuma ujya muri business cyangwa se byatuma ujya muri position yo kuba presenter no business umuntu akaba yakwemera gukorana nawe kubera ko abona ko hari umusaruro utanga ukaba uri mu gice cy'abantu bafasha abandi kuba bagira gute bagiye icyo bigeza aho ushobora kuba wabona amafaranga menshi cyangwa se makeya bigendanye n'uburyo wakoze ushobora kuba wayigira noneho inyungu zo kuba wakorana na Alliance Motion Global
ushobora kuba wayigira kariyeri ushobora kuba ari business idafite risk kuba ko nta kindi kintu usaba usibye kuba waba umunyamuryango wayo ibindi byose nta risk nta nimafaranga nta kindi gicere alliance musubwo bizagufasha nakwiza gusaba kuba wayifasha yemwe na office ya Lance Motion Group nta gicere na kimwe uzahitangaho kugira ngo ibe yakwishyurwa rent yayo kandi yishyurwa offices zayo zora zifunguye ibisobanuke neza rero ko nta kintu na kimwe ufasha Lance Motion Group ahubwo Lance Motion Group ni igufasha ko wagira access kuri ibyo bintu byose kwa wabibyaza umusaruro hanyuma rero ni kurundi ruhande ikaba yagufasha kuba wayigendana aho ugiye wose ikora na company yaguka ushobora kuba wayikora igihe kimwe ikindi ugasaba cyangwa se ukaba wayifatanya n'akandi kazi batandukanye wenda ushobora kuba watanya gukora na Lance Motion Group ukaba wabona na contract mu yindi company ukorana nayo cyangwa se wenda uri umu accountant umu engineer ugakorana na Lance Motion Group mu gihe ukorana nako kandi kazi ufite cyangwa se wabonye hanyuma ukaba wakorana n'umuryango wawe ukorana na Lance Motion Group ikintu kimataringa muri Lance Motion Group igihe ukorana na Lance Motion Group na attitude yo munika ahantu hose ubonye bavuga ibintu kuri Lance Motion Group hari amakuru bagiye gutanga kuri Lance Motion Group yageza utange umwanya wa week reka kuba wamera nka muntu umutwe we wananiye cyangwa se kumva ibintu byananiye iyo kumva ibintu byakunaniye ukaba ufite nuze attitude ya I know that already cyangwa se attitude yo kuba ngo ibyo mu murambira ndabizi iyi akaba ari attitude itari nziza cyane ya attitude idashobora kuba yagira icyo igufasha nyihanganire okay iyi attitude ikaba idashobora kugira icyo agufasha kubera ko buri muntu wese ikubonanye niyo afite icyo agufasha cyangwa se niyo afite icyo kurusha ntago kubera ko iyo mfite icyo kunkurusha ubundi ngomba kuba nakiguha hari ikiguzi umpaye ariko ku muntu ufite attitude yo kuba yakwiga cyangwa se yo kuba yakenera ubufasha yanabusaba umuntu wese ufite icyo yamufasha yemera kuba yamufasha mu gihe aca bugufi akaba yamwumvira icyo nicyo nshaka kukubwira buri muntu wese uri successful ashobora kuba yagufasha kukwerekera inzira kujyana muri success mu gihe arimo arabona ukurikiza ibyo akubwira iri ni ibanga ku bantu batazi cyangwa se ku bantu batasobanukiwe badakunda kuba wamenya cyangwa se bamwe mu bantu batajya bitaho mu gihe barashaka kuba bagira niba ushaka kuba successful mu bintu runaka buriya umuntu wabaye successful muri byo ashobora kuba yagufasha ku buntu mu gihe ukurikiza ibyo akubwira burya motivation y'umwarimu nta kindi nuko umunyeshuri amuteze amatwi igihe umunyeshuri azahindukira akabatera umugongo umwarimu nawe kwigisha bizahita biba bibi cyane cyangwa se bizahita bimubera bibi bizatangira kumugora niyo mpamvu umuntu ashobora kuba yakwigisha isomo runaka ry'ubuzima ku buntu mu gihe abona ko urimo uramwitaho cyangwa se urimo uramwumva cyangwa se wamuteza amatwi ngo rero iyo ufite ikinyuranyo cy'ibyo ngibyo rero nubwo watanga amafaranga nubwo waba uri ufite iki kindi mu gihe umwarimu utarimo wamuha motivation nubwo ngo nawe kukwigisha ntago ashobora kukwigira ntago ashobora kuba yagutaho umwanya wawe gerageza rero ugire ikintu cyitwa attitude itandukanye na I know that already attitude yo kuba yagufasha kuba wagira gute kuba wagira ibyo wiga ngo rero attitude iruta skills ufite mu wundi buryo attitude iruta skills ufite ahandi mu wundi buryo attitude ikaruta education cyangwa se uburezi ufite hanyuma dukomeje ugomba kwiga business mu buryo bwihuse cyangwa se mu buryo bwihuse bushoboka ugomba kuba wagira ikintu cyitwa good learning and listening attitude wa munyeshuri umotiva umwarimu ruswa cyangwa se okay ndakatendeka kwita ruswa cyangwa se igihembo kirenze ibindi waho umwarimu nuko wa mutiva urashobora kuba yakwigisha no kugiye wa muteza amatwi ariko amafaranga yose wakwishyura mu gihe utamuteza amatwi nuvuga ngo no kwigisha nawe bizatangira kumugora kandi kimugora ntagazigira gikora nkuko agikora umuntu kintu kimworoheye nuvuga ngo uzasanga aguha ibyo yumva akwiye kuguha hanyuma akubwira ati warangizanyije wagenda ariko uzasanga umwarimu umunyeshuri utega umwarimu amatwi hari n'igihe bashobora no kurenza amasaha yo kwiga mu gihe barimo bariga umwarimu abona ko umunyeshuri marabyo cyangwa se arimo kwigiza ibyo mubiri nawe ugomba kwatendinga amasemina atandukanye ugomba kwatendinga ugomba kwatendinga
NDO ariyo timo tunatanga ubu ngomba kwatinga asap ya mbere ya kabiri ngomba kwatinga technical training ngomba kwatinga social training iba uri umuntu iyo uri umuntu koko ushaka kugira success mu ransubira but a screenshot wibaze ngo izi training turebye ziri mu ibara ry'icyatsi zifite uturongo hasi uzi koze nk'inshuro zingahe uzi wibaze izi koze nk'inshuro zingahe nusanga harimo training utari wabona cyangwa se harimo training utajya ukunda kubona genda wigire upline wawe genda umusumwegere ubwete nsobanurira kuri ibi ngibi training merit ko izi training ni yo training za base buri muntu wese ushaka success mu ransubira izindi training zitandukanye zikwere ku buryo ushobora gukora alliance mushobora ariko izi training n'izibanze kuba wamenya alliance mushobora no kuba izi training zagufasha kuba wavuga kuri company yawe izindi zose rero zigwa n'abantu bamenye kuvuga alliance mushobora igihe watangiye kuba wumva yuko wagezeyo icyo gihe watangiye kuba wumva yuko ubwonko bwawe bwatangiye gupfa cyangwa se ubwonko bwawe bwatangiye kuba bwagira ubumuga hanyuma rero ubwonko ni igikoresho gikomeye cyane so gusanga n'umusaza ashobora kwiga ikintu gishaka kimenya ubwo ni ikintu gikomeye cyane unashobora gutangira kwiga imodoka nta kanunu na gato yarafite ariko nyuma y'iminsi nk'itatu ni gutya usanga ayitwara neza cyane ubwo rero ubwonko ikintu gikomeye ni powerful thing cyangwa se ni powerful weapon ugomba kuba twakoresha cyangwa se ni intwaro ikomeye cyane Imana yatuhaye ubwonko ni ikintu gikomeye cyane yageza rero gukoresha ubwonko bwawe kandi ugire attitude yo kuba bwakwiga yageza wizere muri company ya Alliance Motion Global wizere abayobozi ba Alliance Motion Global wizere company ya Alliance Motion Global wizere muri producer Alliance Motion Global producer Alliance Motion Global utazizeye kubera ko wabyize muri training ushobora no kuzizera kubera ko ushingiye ku buhamya butandukanye zifite ko wicaye ugashaka ubuhamya bwa producer Alliance Motion Global uzabona ku bantu benshi bagiye batanga produit z'ubwoko bwose yaba ari produit imwe buri imwe ukwayo ugomba gushobora kuba wabona uhamya ugiye utanga yizere apply nawe kuri bikorwa bituma downline akwizera cyangwa se yageza wizerwe cyangwa se utanga icyizere kuri downline n'izo downline akwizere hanyuma wizere nawe downline wawe hanyuma nawe ubwawe wizere ubwawe kiti cyawe inzovu kubera gukurira cyangwa se kubera gukurira kubera kubaho muri environment itozwa yuko akagati kaziritse kunuza kukaguru kayo gashobora kuba kayibuza kugenda guhera ikiri ntoya kubera ko izi ngizi zikurira muri circus iyo ubwoko bw'iyi nzovu urimo urareba imbere yawe zikurira muri circus cyangwa se muri zoo ni ahantu ziba zibitse cyangwa se ziba ahatari mu ishyamba abantu baza kuzisura cyangwa se zikaba zikora ama performance abantu bakunda baza kureba so inzovu yakuriye hamwe muri aho habiri igira attitude cyangwa se igira nako igira ikintu kitega mu mutwe kibwira yuko akagati gadashobora kuba kavaho no mu gihe yakuze no mu gihe ifite imbaraga zo kuba yagashinguramo ishobora kugashingura kubera yuko yamaze gutozwa kuva ikiri ntoya ko akagati gadashobora kuvaho hanyuma rero iyo mu ishyamba hamwe nuko zishobora kuba zingana hamwe nuko zishobora kuba wenda iyo muri zu iruta iyo mu ishyamba ubunini ariko iyo mu ishyamba nubwo washyiraho dutanu yadushikuramo twose cyangwa se yadukuramo twose igakomeza ikagenda nubwo rero icyo ushaka gusobanura ngaho isomo twiga amahangane nuko hari imbaraga ufite kubera yuko utari wabona ubikora wenda ntabwo byizera ko zihari ariko izo mbaraga zirahari urazifite nyagasani yaraziguhaye mu bushobozi ufite ibyo nabyo birimo wenda nuko utari wazigera cyangwa se nuko utari wazikoresha nuko utari wazikoresha ngo ube wabibona ariko izi mbaraga urazifite gerageza rero ukoresha imbaraga zawe ugerageza urebe ibishoboka cyangwa se exploring ushakishe cyangwa se ukomeze mu gukora exploring imbaraga zawe nibyo ushoboye buzima bwawe wizere ubwawe ku giti cyawe ko hari ibyo ushoboye ari wakoresha ubwo bizatuma ukomeza mu buzima umve yuko hari ibindi ushobora kuhageraho binyuranye n'ahantu ukomoka abantu bashobora kuba kubwira ati nta munyarwanda wakoze ibi cyangwa se ntawo mu karere uturukamo wakoze ibi ibyo byose bakaba bayikubwira cyangwa se ntawe iwanyu umeze gutya ariko mu by'ukuri hari imbaraga runaka ufite utarimo urakoresha kandi izo mbaraga wenda bishobora kuba zakuviramo zaguhindurira ubuzima mu gihe umenye ko wazikoresha mu bintu bibyarira umusaruro hari uburyo butatu bwa commitment uburyo bwa mbere ni uburyo bwo kugerageza uburyo bwa kabiri ni uburyo bwo kuba wakora ibyo ushoboye hanyuma uburyo bwa gatatu ni uko wakora ibyo icyo bigusaba uburyo bwa gatatu rero ni bwo nshaka kugira
uko iyo commitment y'ubwo kugagatatu ni commitment yo kudasubira inyuma ni commitment yo gukore yo gukoresha buri kimwe cyose ufite kugira ngo wajya gute kugira ngo ugere aho ushaka ni uburyo bwo kwiyemeza iyo tuvuze commitment yumva uburyo bwo kwiyemeza rero iyo wiyemejwe ko nzagerageza ntagaruka kwiyemeza niyo mvuze ngo uyegerageje niyo mvuze ngo kwiyemeza ukavuga ngo nzakora ibyo nshoboye nzakora ibyo nshoboye ntagaruka kwiyemeza uzuye nzakora icyo binsaba cyose nicyo kwiyemeza nshoboye cyangwa se niyo kwiyemeza nicyo kwiyemeza bisaba cyangwa se bivuga hanyuma rero dukomeje twihuse ugomba kuba wagira gute ugomba kuba wakuraho buri mpamvu yari yose ishobora gutuma utakora cyangwa se ishobora gutuma wagira icyizere cy'uko cy'uko hari icyakindi cyakizere tuvuga ngo kishobora kuba cyakuraza amasibo hari abantu bicaye ahantu runaka cyangwa se ahantu mu bantu batandukanye no muri mwatendeza training ashobora kuba hari ari bafite amasezerano atanu bafite promises zigiye zitandukanye bafite comfort zigiye zitandukanye zituma batagera ku byo bashaka cyangwa se zituma batagera ku bahaguka ngo birwanirire urugero marume runaka inshuti yanjye umukire tuziranye yanyemereye igishoro yanyemereye kazagera gute yanyemereye kazandihira ishuri yanyemereye kazamfasha kubona akazi ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye yanyemereye kazampa amafaranga angana gute ibyo byose ni cyakizere imwe na rimwe gishobora kuba cyajya gute cyakuraza amasinde gerageza rero wirinde ibintu nk'ibi ngibi tuvuze ngo ban your bots tuvuze ngo irinde wikure mu mutwe bino bintu biramutse bibaye that is good congratulations nuramukubigezeho niba numuka ahagaze ku ijambo rye akaba yabikugezaho congratulations ariko inshuro nyinshi irebye neza ibi ngibi byo bwabyo mu gihe bitegereje bishobora kuba byatuma uba idol cyangwa se kugira umwebwe uwumva yuko ugomba gutegereza aho ngaho kugira ngo uwo muntu azaze agufashe ko wagira gute ko wava muri ibyo n'ibyo urimo kugira ngo ube wajya mu bindi cyangwa se watangira gahunda ye igihe bitandukanye rero hari ibintu bitandukanye hari kuba munaka yaragera kubwiye yuko azagutwara kujyana ahantu urugero azanjyana wenda mu bihugu byo hanze zajya hana ibyo byose ni ibintu ni promesse zishobora kuba zatuma ugira ubumuga bwo kudakora ni promesse zishobora kuba zatuma uta umwanya w'igihe kinini kandi runaka urimo urakubwira ngo nzamwinzagihe uramutse umubajije niba isaha ikurikira araba ariho n'aharaba ari ashobora kuba atabimenya nkuko tubizi nta muntu uzi igihe nta muntu umenya igihe apfira rero runaka urimo uraguha promesses zitandukanye uwo nguwo urimo urakubwira ngo umwaka utaha urimo urakubwira ngo ukwezi gutaha urimo urakubwira ngo icyumweru gitaha uwo nguwo the same person ashobora kuba atazi niba mu isaha arabakiriho isaha imwe gusa isaha ikurikira ubu tuvuga kuba dushaka kuba turi saa munani n'iminota mirongo itanu saa cyenda akaba atakiriho uribaza igihe cyose ushobora kuba wata utegereje uwo muntu wenda bikaba byarangiye bitabaye gerageza rero wumve yuko ishyaka ryawe niwe ugomba kujya urwanirira ishyaka ryawe niwe ugomba kujya gute ugomba kuba wakwihagarara umusonga wundi ntabwo ushobora kujya gute ushobora kubuza gusinzira hari ubwo adashobora gupfa uwo muntu wakugira gute ariko akaba yanagutemba hari ubwo adashobora kuba yabigeraho wenda n'umutima mwiza wenda akaba yagira n'impamvu ituma atabigera urugero akaba yahomba urugero kuba yasubira inyuma mu buzima akaba yasubira hasi noneho nawe akaba yajya mu rwego rw'uko ahubwo ni wowe noneho uri muri pozisiyo yo kuba wamufasha ngo rero gerageza wumve yuko kwirwanirira n'ibyawe ku giti cyawe ni ibintu biri paso gerageza wirinde abantu bagira discouragement bakubwira yuko ibintu bidashoboka gerageza ibitekerezo biza mu mutwe bikubwira yuko ibintu bidashoboka ubirwanye bimwe mu buryo bwiza bwo kubarwanya bino bitekerezo ni uko wasoma ibitabo by'abantu babaye successful nibyo bikwereka yuko nibyo bikuza icyizere muri wowe cy'uko ibintu bishoboka kandi bikaba byakora hanyuma rero ugomba kwirinda na za nshuti zikubwira yuko ntabwo bishoboka nta iwanyu ugeze abo ngaba babita aba dream stealers cyangwa se abantu ushobora kuba bakurashinga dreams zawe mu gihe uri buzimubwiye cyangwa se mu gihe umushyarinze ukaba wamubwiye ati mfite gahunda yo kuba navamo uyu muntu gahunda yo kuba nagira gutya mu minsi mu myaka nk'itanu imbere gahunda yo kuba wenda naba ameze gutya na gutya na gutya byiza kuri wowe cyangwa se ugendanye n'uko wifuza ubuzima bwawe kuba bwamera akaba yakubwira udashoboye yakubwira yuko ntabwo bishoboka mu buzima kuba wakora wagera kuri ibyo bintu
umuntu umeze gutyo buryo ajye umwirinda no mugendere kure untago nubwo yaba ishuti yawe mwakuranye yageza umwirinde kubera ko ntacyo azatuma ugera hanyuma rero gerageza ube positive gerageza mu gukora ibi byose mu gukora ibi byose life ikomeza kugutesting life ikomeza kugutestinga cyane cyane igutestinga mu buryo buri uburyo bugira gute mu buryo bushobora kuba bwa ba discouraging cyangwa se bwa gusubiza ubwo rero gerageza hamwe mubi hamwe n'ibiza byose ariko ntihazazemo ikintu cyo kuba wakwiheba gerageza utekereza ibintu biri positive wegeze wiyumve ko umeze neza wiyumve yuko wayeho neza mugano ndovuga ngo ubuzima bwanjye bwiza bukora ari bwiza yageza umve yuko bishoboka hari vibe abantu bo muri Alliance Motion Globo cyangwa se abantu bakora Alliance Motion Globo bagira utazigera usanga ahandi utazigera usanga ahandi I vibe ikaba ari vibe nkunda cyane vibe yo kumva yuko aho wawe uri hose you can make it in life umyaka yose waba ufite you can make it in life muri Alliance Motion Globo icyo kizere gihora gihari I vibe ni nziza cyane akaba ari vibe ushobora kuba yaguherekeza hamwe n'ibyo byose hamwe no kuba uri kumwe n'abo bantu mukorana muri team iyo vibe ikaba yaguherekeza ukaba wagira gute ukaba wakomeza gukora business kandi mu buryo uri success cyangwa se mu buryo bushobora kuganisha kuri success yawe ikindi kandi ukaba wagira icyo bitwa consistency yageza rero tekeze ibintu byiza hanyuma ube positive nawe ubwawe n'ibikuvamo nawe nawe bari ibintu biri positive hanyuma ugire ikintu cyitwa gratitude attitude ugire ikintu cyo kuba washima kuko warekonesa ahantu ugeze mu byukuri uza kwisa mu byukuri uza kwisa tubwizanyije ukuri nk'abantu tuziranye cyangwa se nk'abantu tuzi uburyo bigenda uza kwisa nta kintu wari ufite wari layingaga ku babyeyi we dushobora kuba wageze umuntu munsi ukaba waravuye ku babyeyi ukaba ufite icyo wimariye mu buzima igihe bwabyo nta achievement ubwo rero witangira ko watekereza yuko ubuzima bugomba gusubira inyuma hari igihe yari progress yo kuba wagera kunuze kuri dreams zawe yageze rero ugire ikintu cyitwa gratitude shimire yageze ugire ishimwe muri wowe attitude yo kuba wareba ibintu ukabona yuko hari aho wavuye naho ugeze mu buzima nga rero ngaho turangije training yacu ubuze ndashimira abaplayini batandukanye batendeza no training yari byiza kubana namwe applying deo yari byiza kubana namwe applying bandwar yari byiza kubana namwe applying guard yari byiza kubana namwe hanyuma applying cecile yari byiza kubana namwe Theo, Landoa, Gad, Cecile, thank you very much. Nekambashimire kwa tukwa wanyemwe no training ya chungu monsi. Usawa apply ni wajiba tandu kanyi. Tukwa kumeza kushira makawara gano kukangulia. Aba no chinezi no training is tandu kanyi. Kwa se training is tango hano kwa baza training. Mwakuzi chanelo, ya ujiji chukua na namni. Nekambifu lize kujumuguru wa mwiza. So that's training ya chungu taha. Bye bye.